bakunze ba MK Meki Kayiranga nkuko mumenyereye hano nyuma yuko mutumenyere ko dukora ibiganiro kuri Bwiza TV tukora update z'amakuru muzi ko tujya no mugikare kuri Meki Kayiranga tujya tuganira tukagerenga imbibi zitangazamakuru tukagana n'uburyo tubibona twisanzuye neza cyane rwose tukagira uburyo tuganira ku makuru abagezweho n'uko uburyo tubibonamo mwongeye kwirirwa kwagarutse Meki kaze yego urakoze cyane umeze neza yego ndi kubona kuri fresheri kabisa urabona nkeye zo kumugezi wa Sebeya ngeze wa Sebeya uzi hano hantu ni heza vraiment ukurikije uko ameze indabo zituri inyuma ziri ruhande na hantu ushobora kuzukaruhukira hano ngo ni mu ndabo bayita mu bwiza bw'indabo ni heza cyane mu bwiza bw'indabo niho turi ku bakunda imbetezi cyangwa agahiye baza bakakanywa banaruhuka mu mutwe bumva n'umuyaga uturuka mu mugezi wa Sebeya bawumva nta kibazo giteza hanyuma rero update byifashe bite ku makuru yawe ku byogajuru tugana ibyo mu Rwanda tugana kuri politiki yo mu karere politiki yo mu karere ibyogajuru byanjye cyo nabwira cyo nuko mu Rwanda turitegurira hira rya perezida wacu perezida w'u Rwanda perezida Paul Kagame abenshi banavuga ko ari perezida wa Afurika cyangwa se perezida wa EAC bamwe mu baturage hajyaho za amajanisha kenshi ugasanga perezida atowe nk'umuntu nk'umuyobozi wa EAC ejo bundi byaranabaye ikinyamakuru cyo muri Kenya cyakoze iryo janisha so ku cyumweru rero perezida azarahira abanyarwanda benshi barabitegereje ni rezilita zavuye mu matora ubwo yatsindaga amatora nk'umukuru w'igihugu atsinda ku majwi 99 nk'ibisanzwe so abanyarwanda bamwe twakimufitiye icyizere ariko ibyo nabyo abantu barabikritse cyane abikritika batabaza no mu marechive y'u Rwanda gukayibana ko yatowe mbonye umutwe niko yatowe habyema niko yatorwaga none se ubwo mu Rwanda ari iriya mibare ihoraho bitwaye iki ko kubikritika cyangwa bitwaye iki ko perezida yatowe ku majwi 99 kandi akayoboye igihugu neza abanyarwanda bakaba bagiye bashobora kuba bashobora ko nabo bandi bari bakunzwe icyo gihe noneho nta mikundirwa yabo mbona bari bakunzwe se bakugejeje kuki abo bantu bagushore bakugeza mu macakubiri cyangwa ukajya mu ngaruka z'amacakubiri bari perezida b'uduce ngo repubulika yemereye yari y'abanyagitarama yakurikiwe yari y'abakiga ya Kagame noneho turi buganijeho na Ntuza Rabin siko wari mutwumviriza nawe uruhare rutangamo ibitekerezo turi ku ruhande yabate abanyarwanda i Burundi turakeneye intwaro nk'iya perezida Kagame i Burundi twagiye tugira intwaro zigenda ku mahame ya gitutsi tuzaza ziva none haje n'iz'abahutu n'iki byose dukeneye intwaro nk'iya perezida Kagame intwaro y'abantu bose bagendamo kuko ari abanyagihugu hatitaye aho bakomoka cyangwa ibyo bindi byose bigiye kurwana ibyenderwamo bareberamo niko tubona iyo nzira abarundi bavuze ati mwaradusize mu mugihe kuzuye mudusige tuye gusubira inyuma kongera gusenya ibintu by'amacakubiri kuko tubuke nk'ibyo mwubatse muzaba mwaradusize mwarageze kure oya unarebye si n'abarundi gusa muri Afurika benshi usanga barimo bifuza kuba bayoborwa na perezida w'u Rwanda wene sisiteme hera hano muri Kongo ngo bo bashaka kumwitendekaho kugira ngo buri moko agira perezida wayo ngo perezida w'abagore b'abahutu kazi perezida isoko w'abatutsi abahonde bakajya perezida wabo abaki bose bakajya perezida wabo n'umuyobozi wabo noneho ukabona umuyobozi wabo akibonamo muri izo ndererwamo bigatuma no gutera imbere bya rusange bisigara inyuma ko usanga bari mu gace so urebye ikintu navuga nuko nabonye ko ibintu by'amoko y'abantu bigende bakavuga ngo ngende iki n'iki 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 ukaba umuyobozi w'abantu runaka azamo izo za divisionisme we nini bo nka tutoranije kuba civilize nino byigituraye cyane uko iyo ugiye kwibaza iyo ugiye kubyara umwana umwana avuka gutyo imana yamuremye avuka ari yera ibindi byose asanga ari ubwandu sosiyete yanduye ni byose biba ngo uwo mu gace uramuri agace bite nuko naho yavukiye ariko burya mu kuvuka avuka yera de bivuze ko n'umwana umubyeyi akamubyarira i Burayi asaba umunyaburayi akure nk'abanyaburayi nk'abandi bose n'umubyeyi muri Afurika azakora ibyo muri Afurika nyine hanyuma tunabirenge so icyo twavuga Olivier ni uko kugira ubuyobozi bwiza abaturage bagize ubuyobozi bwiza babasha kubasha kugera kuri byinshi abantu babasha kugira uburyo bwo gukora babasha kugira uburyo bwo kubaho imibereho irazamuka edikasiyo ikazamuka ubuvuzi bukazamuka iterambere rikazamuka si byo so rero jyewe ntago
bona ko abanyarwanda bahuye n'ibazo bikomeye cyane mu bihe myaka yashize yukurikije amateka yabayeho uyu munsi none nibura hari uburyo abantu bavuga bati tubanye yivuza abanyarwanda uvuza abahese dutegereje ahazaza yivuza abanyarwanda uvuza abahe bamvuze bose muri rusange yivuza rusange abanyarwanda ni benshi icyo tureba mu nyungu ni rusange oya abanyarwanda ubu muri societe ariko reka mubwiruze ukuri reka tunage no wenda no muri history umwami tukiri kubwa abamunda abanyarwanda bakiri kubwa abami nk'umwami rudahigwa bari babaho neza cyane bari bafite ubuyobozi bwiza kandi bwishimira bose habaho n'uburyo ariko nabwo rutegura ntawe ngo nago ajye kubukeza ko nabo kubona ko hari umuryango umwuyobora nge ntacyo byari bintwaye kuba umuryango umwe wayobora uruhari se umva Olivier kuba umuryango wayobora abantu bakaho bari mu mahoro ntacyo bitwaye gusimburana kw'abantu hakabamo akajagari k'imiyoborere ukenya ko birwa basimburana ntibiryo bahanganya kinyatara bagashaka gusiga mu kuboko sibyo ntuza urinda akava agashaka gusiga mu kuboko so ikintu mbona cyambere nuko nayimvuza abanyarwanda ntiho byumvishe neza nabyumvisha washaka kunyana hano hakurya navuga ko abanyarwanda nabo mu Rwanda hari nabandi bavuga ikinyarwanda cyangwa se babanyarwanda wowe bose nabanyarwanda ariko nawe uyu munsi wa none bafite uruvugiro ko bafite umuntu bavugira Perezida Kagame aravuga ati ariko abantu ibibazo bafite byabayeho kubera history yo kwereka ariko nyine buri Kagame ari kubavugira ubona ko Rwanda iyo ruvuga kuri politike ntago rwegerwa ko bari abantu ari abavandimwe barwo cyane bivuze ngo ntago kandi nabo kandi iyo bikubise n'ahandi bahungira baza mu Rwanda bivuze ko ntago Rwanda rwabona abapfa gutya gusa Olivier biragwe kubatandukanya uravuga abantu muri Sidi Kivu no Rukivu nabavandimwe uzi ko ushaka gusanga ufite nyogosenge ufite yo inyuso wanyu ufite yo mubyara wawe none z'ubundi ufata Burundi abantu benshi bafite abavandimwe mu Burundi fata Tanzania abantu bafite abavandimwe fata Uganda so aka karere na karere usanga u Rwanda rufitemo abantu so rero ngo impinduka zabayeho mu Rwanda zafekta akarere kose zatumye abantu babasha kumenya ibintu byinshi nk'ubu meki cyo umwana aruzi ko ushobora kufite famiye Bujumbura oya ntago nari mbiza gusa cyo koza nka nk'iwacu bafite abavandimwe muri Uganda bagenze Shangazi tugo ni Juliet tubonye yitwa Juliet ari Shangazi aturuka i Bugande akaza mu Rwanda tukamubona rimwe na rimwe niki twabashe kumenya byinshi bitewe n'amateka igihugu cyagiye gicamo ndetse n'akarere uko ubona ni ibintu byamaje kwafekta akarere ibibazo biri mu Rwanda byimukira muri Congo na CCD yavuze ejo ndarabyumvishije byimukira muri Congo ariko nabo barabyakira bo yavuze ngo bakiri ibibazo ngo impuhwe zacu twagize zo kwakira impunzi z'abanyarwanda tukabahereza ubuhungiro hano byatuviremo ibibazo bigoranye cyane kuzigota bizatubuhugo impunzi z'abanyarwanda impuhwe bagize iyo atagira u Rwanda uko ngo itagira u Rwanda iyo kisekete bari ku buyobozi ari ku buyobozi kubera ko RDF na RP inkotanyi zagiye ku Rwanda muri Kongo ngo ari muri ari kurya ku matunda yaruhiwe n'abanyarwanda AFDL cyane kandi AFDL ntiyari iriho yari u Rwanda ndetse na Uganda n'abarundi barwanye mu gace ko yihepfu gato urundi no banageze no kure muri zanuza muri za kisangane barwanye y'abarundi no ngo iyi generation nyuma ya Mobutu kureka mu Mobutu bose kurya ku matunda y'abanyarwanda barundi y'u Rwanda Rwanda kandi bose bajye bashyikira u Rwanda none se bo hari n'ikintu bana bajye bibaza ibazo byose byagiye biza kuba Laurent Désiré Kabila yafashe ubutegetsi aramushyikira ngo ni intwari ya Congo ariko ku rundi ruhande yimajinaga ko u Rwanda abanyarwanda bazapfa akayobora yakoze ikosa rya mbere ryo kudevia nuza koze bari bafite nibyo bari bumvikanye ajya kuzana intera hamwe n'aba ex-FARC muri Congo Brazzaville abazana iwabo ariko yararangiye nawe nyine aho ngaho nibyo yakoze ikosa urabona politike ya kiriya gihe ikiza ko ubu ngubu nta muperezida apfa kwikoreza umutwe w'inyeshyamba ngo awuzane kongera gukoresha kubera ko ufitemo wamaze kwiyintegera muri bo ibyo biranagwe no kubatandukanya ariko ntekiza ko umuperezida ashobora kuvuga ngo munzanire umutwe w'inyeshyamba w'abaturanyi inyeshyamba z'abaturanyi azizane iwe mu gihugu zize kuba mu gihugu ukubise ahantu uranyibutsa hari umuntu ushobora kutangira uri bumbashe twaganiriye ejo arambwira ngo yarimo asangira na komanda wa polisi muri Rubumbashi ushinzwe ibiro amabuye ubucukuzwa mu y'agaciro ngo avuga ikinyarwanda n'umunyarwanda ngo we yavukiye muri Congo muri 1995
ni komanda ni major ni kuriye ubucukozi mu yagaciro hariya muri intuza polisi nyine mu birombe ni uyikuriye n'aba escorte nka 30 n'iki byose ariko yigije amaskote yajya ku ruhande baganira mu kinyarwanda nuko yambwiraga yego bo ni ibintu kongwe yakire kandi kuko kwirwanaho ishaka kwidefandaho ikinjiza ibyo bintu nibyo byaje kwibyara ibibazo bigoye cyane ari nabyo biza byaje kuvamo ibibazo bikomeye ko hari nabana bavutse ku banyekongo nizo mpunzi zo mu Rwanda nizo ntayamwe zavuye mu Rwanda so ikintu cyambere gihari ngewe mbona muri ba karere habaye mu ruvangiro rw'amateka kandi uruvangiro rw'amateka rwaje rugira uruhererekane rw'ingaruka kuva ku bwa bakorone abantu bagiye basugongeye ku ngaruka zazanywe n'abakoroni mu Rwanda nk'abanyarwanda bazanywe amacakubiri n'ababiligi aya macakubiri n'ubundi yari muri Congo babaredi kuko barahakase ahagenda ajya mu Burundi ajya mu gice cya Uganda gitoya bo bagira amahirwe bajya muri anglophone yabongereza bakurezwa n'abongereza bongereza baza ibyo batabireba basa nk'aho babisiga n'ubwo babifite nk'amoko twebwe rero twabigize iturufu itugeza ku bukire iturufu itugeza ku butegetsi ni trufi ishobora kujya gute ishobora gukandamiza bene wacu cyangwa se bagenzi bacu ari nabyo byageze gute byatumye habaho ibintu byinshi twagiye duhura nabyo so rero ngiye mbona ko igihe kigeze Olivier nta muntu ukwiye kwifuza ko abantu bakwiye kubaho bari muri divisionisme mu bintu by'amacakubiri mu bintu bya cyo gucanishwamo kuko icyambere ntibiri bumpakazi sinabijyana ku ishuri nta bwenge burimo sinabijyana mu isoko ngo bihahishe ariko iyo turufu iracyamunza ariko mu mwaka ushize nibwo nakubiye nakoraga ibujumbura umwe mu bajyanama ba meya w'umujyi ni generali ubwo yarajemwe ngo ega jewe ndi mbonera kure nge ndi mbonera kure hanyuma twebwe hano nge ndi umuhutu buriye kuko yambwiye nibyo namubwiye byawe rero ntago bitandukanye nibyo ndi bukubwiye ngo basa ko ndi kubona ku isonga n'umututsi rekagira ubunyarwanda ariko namubwiye ngo ibyo ni bya Kagame ni bya Kagame yabashyizemo nibyo byo kujya ko twatura turi fiere yabyo ni umuntu ndatembera hano mu mujyi nishimye kuba abarundi babigira icyo bahisemo ni system yayo kumva ngo umututsi umuntu ariko uzi ikintu birimo bari muri politique nk'Repubulika ya Kabiri Habyarimana ikintu bitaga ngo niringaniza nuba ngo mu Burundi yoje kwinjiza mu gisirikare binjiza 30% by'abahutu na 40% by'ikingo by'abatutsi yego mu kazi fonction za leta no gutora wazuko no matora yemaje kubara ko muri province ni bamaje gutora abantuza bamaje kubara amajwi ukora amajwi province ni nimba ari ubanza nimba ari hehe bakabura gasanga muri hariya nibabone mu komine agize province so gira ngo none barabara barabara nuba ngo uri umututsi ugasanga uri umuto gatorwa watowe bakuvanaho yabana nitwa bitindaho cyane kubera ko abarundi none nicyo kintu cy'ambere bahisemo kuba ibara wende bafite ntago mbona kubwanje simba nako byungura umuntu kubera ko icyo bikora niki biguteranya na mugenzi wako kubonamo undi wundi niyo mugiye gukora bwa tapo uriya nabikore so wowe wenda bafite abantu benshi mu butegetsi ibyo akaba yahabaho gusigana ikindi kindi bo no iterambere y'igihugu yari ibintu byeze no kubara no guhabwa amahirwe ku byiza by'igihugu niyo ngo haru kuba urumva uri umuhanga ukomoka muri bakeya urasigara inyuma bango iterambere y'igihugu ni obstacle zizamo kuko haje mu cyo kintu cy'amoko iyo ikintu cy'amoko kivuyemo abantu barareba ubushobozi ariko iyo ugiye guha umuntu akazi ukabanga uriya muntu umutu n'umututsi n'umundani n'iki aho ngaho biba byamaze gupfa kubera ko njyewe nzakora ni urugero niba ndiba mu bantu benshi zabango njyewe ndi ku ruhande rw'abantu benshi kwanza turi no mu butegetsi ninde muntu ukuri ugomba gupushinga undi atari ko sha n'ubundi rimwe mukora rimwe benshi undi atari ko twe twarasigaje inyuma n'amateka so urumva njye simba nako ni ikibazo nyembara yuko capacity y'ubushobozi bw'umuntu iyo yakabaye ijisha ndayeka no ibihugu byadusize nabo babidushyizemo ntago babigenderaho Olivier ikintu gikemura ibyo ngibyo n'ubuyobozi nabikubwiye mu kiganiro kuko kuri bwiza umuyobozi ashobora kuza akazana kuko abayobozi niba bashyiraho policy zigenda zireba igihugu cyatera imbere gute izo obstacles ziravamo gute ese nidukora gutya biragenda gute kuba abayobozi ashobora kuza akimiriza amoko imbere
hanije akubwira ati twe nibyo bidufasha dukurikije kalica yaba yacu ariko nje kubganje mbaye umuyobozi ntago nakwifuza ko ikintu cyazamo kubera ko yokijemo cyangwa ngo mwene wacu ngo mukuru wanyu no n'ubushobozi mu gihe mugiye mu kazi habaye kuba yo ubushobozi kubera ko cyo muharanira no gutera imbere ikindi kandi buriya mu bihugu ikintu cya patriotisme kure patriotisme kugira ngo yigire no kufite uwumva ko hagomba kuho inyungu rusange ntabwo inyungu zanjye not selfish sehemu yangu no ukavuga ngo ese ko njyewe ndi umuyobozi wa SAC ese amazi ni wako ashobora guharanira ko amazi aza muri kayitse ntuyemo cyangwa ahubwo amazi najya mu mujyi wa Kigali n'urugero amazi najya mu mujyi wa Rubavu amazi najya muri ruriya murenge aba bantu barazamurirwa iterambere n'urugero ngende yabona muri metero 500 ariko ari uyabona muri birometero nka 2 kintu nubwo nabanza gusayidira mbere yuko jewe njya kuzana uwanje turumva aho ibyo niyo politiki urwanda rwashyize imbere yego kandi ubona ko igenda itanga kandi urabizi ko kera aba bayobozi benshi urebye mu mateka naho twagiye tujya usanga kuba bagara umuyobozi yazanaga amashanyarazi iwabo mu gace kwabo ari ministeri mu gace kwabo usimvuge ngo ni minefra mvuge minitrape minitrape akirahira kate preza agomba kubanza zigaharura umuhanda ugana iwabo kwa saha akomoka ibiro byagiye bicika tukomeza ku mapodete yandi makuru agiye atandukanye twarebeye he gato yo kubyo mu Rwanda turi twa tugeze kubyo mu karere ariko mu birebera mu burasirazuba bwa Kongo naho agahenge karavuzwe ubona impamvu katubarizwa ari iyi agahenge impamvu bana nakabona ngiye katubahirizwa nuko nabagashyizeho bari mu yindi mibare ikindi byo batwereka cyo tubona bavuga ngo hari behind the scenes zihari bo nabonye Blinken agira gutya gahamagara Blinken yare mashima angora ko yabashe kubaganiza akabagahenge ngo ariko nayo yisubiye uko yakoze ikimeze ka controversial mu minsi yashize ubwo Lorenzo yari bibaza mu mwaka 2023 gari muri Kenya yavuze ko ibiganiro bya Rwanda byapfuye batakibitegereje umusaruro uburyo rero ibi biganiro bavuga ko byapfuye bakongera bakabigarura nicyo kintu njye nibaza kubera iki biganiro bako byapfuye bakabigarura kandi bakabigira turufu muri izi conflicts ziri hano muri Eastern Congo so aha rero ubona ko abayobozi bamaze n'abayobozi bo muri SADC East Africa mu karere muri rusange ubona ko habayeho gucangwa n'ikibazo cyo muri DRC kukibonera umuti bisa nkaho bigoranye so njyewe nkabona ko impamvu ya mbere kuba njyewe nyumva kwanjye ukacyumva ko nguko kandi hari uvuga uti njyewe ibyifuzo byanjye ni ibi ngibi ubwabyo kuba Congo abantu babiri bombi bahanganye Congo irafata umuntu uhanganye nayo ikamwita umunyamahanga yarangiza ikamufata nk'umuntu utariho so aha byagiye bizana akajagari Rwanda ikazi ivuga ibi Bujumbura ikavuga ibi Kigali ikavuga ibi Kampala ikavuga ibi Amerika nayo ikazi ivuga ibi Olivier kutahuza kw'iki kibazo kw'ibihugu bigira ijambo eske ni kutahuza cyangwa ni imvugo zidahuza cyangwa kuri babakuza kudahuza kuri iki kibazo kibera muri DRC niwo muzi wa mbere w'ukuba ibyo bavuga bidakunda nuza resolution zose bagiye bafata yabi ya Bujumbura yabi ya Nairobi yabi ya hano mu mujyi wa Goma amasezerano M23 inyoro izina ryayo icurira basinye na MSNDP yasinye na leta ya Congo muri hoteli usi ni usi eh hose ariko ari na ya Kampala hagati ya M23 na leta abi byose kuba byaragiye bitagerwaho nuko abaza guhagara aya masezerano ntibagaragaza ntago haza mukuri no gukemura ikibazo badahere mu mizi yego harabaza bafite inyungu zabo bahagarariye harabaza ubwabo batanumva n'icyo bagiyemo ndasobanura ko nka kinyata yakoze iki mu kuba mediator wa Congo nanuza na M23 niki yakoze no ni imitwe byarangiye ya mitwe yose imucitse yari yahamagaye yigira ku bande rwa leta ijya gufasha leta kurwanya wa mutwe ngariho w'iki kuko Elia nama y'i Nairobi yari yabaye imitwe yose ariho banze kwe mvento njeme ko runigaraje we yaraje se yigira subirayo urabyuka ko M23 yagiye muri Nairobi bakayirukana iyi barwanaga muri zanyundo niba atari barwana ngo yarwanye ibi byose uri vi nuri oya runiga we yari yitabiriye
So ubwo sinzi wenda uko yabyitabiriye ariko icyo nashaka kwerekana iki. Nje hangaha nkunze kwivuga M23 niziyesha M23 na FC niyo baziyesha gaciro kugira ngo bagire ijambo. Gute? Ndabivuga buri munsi n'ubu ndabivuga. Niba dakubita kisekedi n'igihugu n'ingabo ze kubita hababaza. Bazahora muri izi dayirema. Ako kize devuze ko tazica nabo rwose. None bo bategereje iki? Anabaca amazi cyabisa ngo why M23 na AFC bemera kujya muri ceasefire. Uwo bayiha uwo bemera kuyiha baramurusha imbaraga baramurusha. Ceasefire ntabiyeze bajyamo ariko. Barabiririmba ariko. Iyo bishyira mu nyandiko burya nabyo. Baravuze ngo bo ibiye bya ceasefire ntibibareba. Ni politique bro. Politique baba tubwira kuriya ngo ntoye. Ibyo bakora nabo bikora mu kwiba. Bakubitira mu gafuka. Se wa mugane kubera iki muri ceasefire nta makuru asohoka y'imirwano. Aca ku ruhande aca ku ruhande nitwe tubyesha cyatwe ni nabanyamakuru uto twishakira makuru hanyuma kubirebana n'intuza n'imirwano nta impande zose nta makuru ziye zitangaza so icyo ashaka kwerekana ikintu uvuga ngo mu gihe M23 na AFC batari hagaci nta muzakaba u Rwanda ntiruzakabashakira u Rwanda ruzagerageza ibyarwo ukore diplomasi yarwo fighting rutukwe ariko umuntu wa mbere wo kwihinzira yo icyo agomba gukora wo kugira vision wo gukorectinga ni AFC na M23 uvuga ngo ntuzambwire ngo kisekedi nta yababwiye ko bese turashaka ngo tugendere nk'uko ibyo kuri AFDL wareka nk'abaza AFDL igeze urubumbashi mu gutori wari nangiye yemeye ko bajya guhura muri uteneka cyane ndeka nsoze kuva mu mwaka 2021 leta ya Kongo yavuga ko itasutatse kugana na M23 ari abaterroristi. Sibyo? Yabitaga n'amabandi. Till now. Iracyabivuga ubu ngubu cyo koze kuri terroriste ivuga gusa RDF na M23. None se M23 na AFC ubundi kwirirwa babwira ngo bagiye Rwanda ngo babahamagaye Nairobi mutegereje ko Kongo ibyavuze mu myaka ine itarahinduka hari ikibazo ifite mwarayikubise murayibabaza yapfushe abasirikare benshi abarundi bapfushe abasirikare benshi abazungu baraje bapfushe abasirikare benshi Sadek irazira bapfusha amatekwa murafata mugira mute none ni iki musigaje kwemeza iyi leta ya Congo ngo ibahe muganire cyangwa yumve kozi yanyu njyewe mbona ko ku bwanjye muri in my opinion uko mbyumva ntago Congo irababara Congo ntirababara cyangwa se abayobozi ba Congo bari muri game bari mu mukino umusifuzi niwe utaragena igihe umupira ugomba kurangira naho ugomba gusohorezwa so icyo ni kimwe ariko M23 ndakubwiza ukuri ikoze igitugu isunitse rimwe Olivier si tubivuga no nzabivuga inshuro nyinshi ni isunika igafata intara bazayisaba kuvugana nabo ariko nta ntara ifite abayobozi bayo baracyari mu mashyamba bavugira mu mashyamba bandikira mu mashyamba sibyo M23 ifata intara Kongo ikavuga ngo intara yacu iragiye imiryango mpuzamahanga n'abandi bose bazahita batangira gusaba imbabazi ijambo rya nyuma dusoza ijambo rya nyuma navuga ni uko ku bwanjye mbona ko igihe kigeze ngo M23 igaragaze yigaragaze yari igaragaje ariko niyongere yigaragaze nitere punch nitere ku nikanda ahantu hamwe haba bazangura abantu bajya bafata umugabo wese akaba yatanga n'ibyo afite Olivier sibyo ni hakande sibyo kuryo yumva imisonga mu bwonko uzarebe nibyo nkubwira Tshisekedi niba cyambutse amabuye avuye ahantu afite uburyo agura n'abazarendo bakayanyuza ku kibuga cy'indege akajyabona niba uyu munsi Sadek icyicuruza niba uyu munsi UN ikibasha gukora ibyo bintu kandi bitanyuze mu maboko ya M23 urambwiza ukuri se urambwira se ko hari ikibazo bafite ijambo perezida w'u Rwanda niwe muntu wa mbere njya mvuga ngo nta muntu ushobora guha agaciro ni umuntu ukiye nintamenya ko mfite agaciro nta muntu uzakama so agaciro murabizi ko mugafite ariko mu byereka isi ko mufite noneho mushoboye ushobora murashoboye mwarabigaragaje ariko hari ikintu kimwe kishobora gupruvuga ubushobozi bwanyu niba mutarafata intara ntago mugize gute ntago babona ko mushoboye njye nuko mbibona it's my opinion so ndumva ari cyo navuga Olivier kandi mu bigaragara M23 icyo yashaka gishoboye niyo mpamvu mvuga ko agaciro ifite ko kwiha kubera ko nzi icyo yashaka gishobora nta muntu umwe muri bariya bari muri uru rugamba ushobora guhagarara imbere ya AFC na M23 yaba ku rwego rwa politiki babishatse yaba no ku rwego rw'intambara barabikora ndumva ari ibyo ngibyo urakoze cyane thank you hano dusoreje iki kiganiro kuri MK nubwo busesenguzo dufite uyu munsi andi makuru na hejuru